Muraho neza amakuru yanyu amahoro y'Imana bane namwe ndabakunda cyane ni Confiance TV show nk'ibisanzwe narimba kumbuye ya mbi abantu muri kudukurikirana aho muherereye hirya no hino ku isi ndabakunda cyane abantu mukomeje kunshigikira mukomeje kutwitaho mukatwereka urukundo mugasharinga inshuti zanyu ni ukuri n'iby'igiciro Imana igiye gukomeza kubampera umugisha ibampera imbaraga mukore mubone ibyo mwifuza ndetse n'ibyo mushaka rero reka mbahe ikaze kuri Confiance TV show. Uyu munsi naje muri coiffe nshaka kukwereka uburyo nasokojemo aka gastire kanjye nakoresheje utuntu twa simple. Icyo muzi cyane ni uko mpa nashaka ko mujya gusesagura amafaranga ahubwo nkabereka utuntu wakora uri mu rugo ushaka kujya ahantu ukagenda usa neza kandi udahenzwe ukagaragara nk'umuntu uri class umuntu usobanutse umuntu usa neza ku mafaranga make. Sinzi mba muri iyi minsi rero ndi gukunda ku bantu bafite umusatsi mukeya cyangwa se abantu barambiwe isuko badakunda gusuka baba bishakira umusatsi mukeya kandi nukuri n'uburyo nabonye buruhuka mu mutwe ukagenda mbese sinzi n'uburyo nsigaye nkunda cyane ku musatsi muke cyane ugasa neza ukikunda ukagaragara neza cyane. Anyway uyu munsi naje kukwereka akantu ndimo gukoresha ni mousse. Iyi mousse yanjye ni olive oil. Ku bantu bafite umusatsi mukeya rero aka kangaka abantu bajya bambwira ngo njya mbereka amavuta ariko simbasobanurira ahantu mba nabikuye. So ahantu bacuruza mu mabotike cyangwa se mu mashopu bacuruza ibintu by'ubwiza ibintu by'abakobwa abantu bakunda fresheri murahita muhumba wakasanga ku mafaranga makeya cyane 1900. So ni oni n'ubusanzwe ku bantu bakubamenyereye izi product ni murabizi ntago niriwa mbamo marisa ariko iyi mousse yanjye ni nangiye nakoresheje kano gakwafe kandi nakantu nyine murakabona nagacupa kakumaze igihe ndatekereza iyo ugafashe neza karagusunika iminsi kicuma kandi ugasa neza ugatandukana no gusa nabi. Ikindi kandi abantu bamenyere gukoresha mousse muziko ari setting hair yegeranya umusatsi ikindi utuma umusatsi ubyimba tugasa neza kagira n'impumuro nziza mureke ndeke kurondogora hanyuma niba uri mushyashya kuri Confiance TV show ngusabe gukora subscribe sharing n'inshuti zawe kugira ngo dusangire izi video zo kukwereka ukuntu wakora umusatsi wawe ugasa neza ukagaragara neza cyane. Ni Confiance TV show nk'ibisanzwe rero ntimugiye kure turaje mu kanya.
Sinizere ko mwabukunze buno buryo rero bwabaryoheye ari uburyo bwiza cyane wakunze uburyo bukwereka ukuntu wasokoza umusatsi wawe agasatsi gakeya agasatsi karinganiye ukikunda ugasa neza ukaberwa ukagaragara nk'umuntu ufite fresheri kandi ntuhendwe ntugaragare nk'umuntu uciriritse mu bandi ahubwo ugasa neza cyane. Ni confiance TV nk'ibisanzwe rero ndabakunda cyane mukomeze mukore subscribe share na comment ku biganiro byacu. Ikindi kandi mushishikarize n'inshuti zanyu kujya zireba izi style cyangwa se uburyo bugiye butandukanye ngenda mbereka bwo gukora umusatsi mukeya n'uburyo bwiza cyane. Sinzi mana yanjye bara yanjye sinzi ukuntu nabivuga ariko mbasezere cyane akaryoshye ntigahora mwita abana akagaruka bye bye.